Kwiga Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Ndabasoje abanyeshuri mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Nongeye kubaha ikaze muri gahunda ya Twiga Ikinyarwanda kuri radio. Ni Dativa umwarimu wanyu w'Ikinyarwanda kuri radio. Uyu munsi turakomeza amasomo yacu. Turasaba ababyeyi cyangwa abandi bantu bakuru kubaba hafi kugira ngo babafashe kwiga neza. Murasabwa rero gutega amatwi mwitonze amabwiriza ngenda mbaha. Bana, ese mwakoze umukoro nabasigiye ubushize? Nizere ko mwese mwawukoze. Nyuma y'isomo muze kuwereka umuntu mukuru muri kumwe kugira ngo bakosore. Murebuka inyuguti twize ubushize se? Niba wibuka inyuguti twize mu isomo riheruka, ngaho yibwira umuntu mukuru muri kumwe cyangwa uyivuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe. Murakoze cyane. Inyuguti duheruka kwiga ni ta. Ngaho tuyivugire hamwe ndabanza nyivuge hanyuma namwe muyisubiremo. Nimutege amatwi ta. Dusubiremo twese ta. Twongere ta. Namwe nimuyisubiremo mwenyine. Murakoze cyane. Bana, muribuka amagambo twize ari mu ijwi ta? Ayo magambo ashobora kuba amagambo twabonye avuga amazina y'ibintu mubona iruhande rwanyu cyangwa amazina y'abantu. Gahoro nimuvuge mu ijwi riranguruye ayo magambo arimo ijwi ta. Ni byiza cyane wa. Amwe mu magambo mushobora kuba mwabonye yumvikanamo ijwi ta harimo urutoki, umuti, umutaka, umutuku n'ayandi menshi. Kwiga Ikinyarwanda. Uyu munsi rero ngiye kongera mbasomera inkuru. Bana, ntimukunda kumva inkuru se? Ndabizi mukunda inkuru. Turiga kandi gukoresha amagambo mashya mu nteruro no gusubiza ibibazo ku nkuru. Nkaba mbasaba rero gukurikira mwitonze inkuru nza kubasomera kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo ku nkuru. Ndizera ko mwiteguye. Muriteguye? Ni byiza. Kwiga Ikinyarwanda. Babyeyi, inkuru tugiye gusomera abana muri iki kiganiro iboneka mu gitabo gikubiyemo inkuru zisomerwa abanyeshuri kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning. Niba ubasha kugikuraho wakireba ukajya ku rupapuro rwa 35 n'urwa 36 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe murimo mwitegura. Basomera uyu munsi rero yitwa akamaro k'umwuka. Reka mbasubiriremo umutwe w'inkuru yacu. Akamaro k'umwuka. Mwakurikiye ba? None se mushingiye ku mutwe w'inkuru yacu akamaro k'umwuka, murakeka ko ari iki kiza kuvugwa muri iyo nkuru? Ni byiza cyane. Ntimuze kwibagirwa ibyo mwatahuye.
Turaza kubigarukaho nyuma yo gusomerwa inkuru yacu. Murumva? Ngaho rero nimwitegure dutangire. Abana, mbere yuko basomera inkuru rero hari amagambo abiri tuza kuyisangamo nshaka ko musobanukirwa mbere yuko nyibasomera kugira ngo muze kubasha kumva neza inkuru yacu. Bana, tugiye guhera ku ijambo iraruha. Twese ngaho reka dusubiremo iryo jambo iraruha. Twongere dusubiremo iraruha. None se ba murumva mwumva igisobanuro cy'iryo jambo iraruha? Iraruha bisobanura irananirwa. Reka noneho nkoresheje ijambo mu nteruro. Nimukurikire. Ihene yirutse iraruha. Reka mbahe urundi rugero. Iriya nka yatereye umusozi iraruha. Bana, none se mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo iraruha. Ngaho nimuyikore, muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane bana. Ijambo rya kabiri ni ikimwaro. Bana, dusubiremo twese iryo jambo ikimwaro. Twongere turisubiremo ikimwaro. None se ba muzi icyo ijambo ikimwaro bisobanura? Ngaho nimukurikire mbasobanurire. Ikimwaro bisobanura isoni umuntu aterwa n'ikintu kibi yakoze. Ni isoni umuntu agira iyo amaze gukora ikintu kibi. Ngaho nimutega amatwi mbaho urugero rw'interuro nkoreshemo ijambo ikimwaro. Marita yibye amafaranga baramufata, none afite ikimwaro. Bana, murakurikiye? Reka mbaho urundi rugero. Yabeshye ababyeyi be baramutahura, none afite ikimwaro. Bana, namwe se mushobora gukora indi nteruro mukoresheje ijambo ikimwaro? Ngaho nimuyikore, muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Ni byiza cyane. Ngaho rero bana, nimukurikire mbasomere inkuru. Nimara gusoma, ndaza kubabaza ibibazo kugira ngo ndebe koko niba mwayikurikiye. Nimutege amatwi mbasomere rero. Akamaro k'umwuka. Umunsi umwe, inyamanza yagiye gutembera. Itembera mu misozi, mu bibaya no mu mashyamba. Yatembereye inshuro nyinshi, yikoza hirya yikoza hino. Abana batatu, Zita, Gahizi na Zigama, bakinaga umupira ku kibuga barayibona. Bayitegereje, babona ni inyoni nziza. Bashaka kuyifata ngo bayitahane. Uko inyamanza yagurukaga mu kirere, niko Zita, Gahizi na Zigama bayirukaga inyuma basakuza. Inyamanza yajya iburyo, bakajya iburyo. Yajya ibumoso, bakajya ibumoso. Izuba rimaze kuba ryinshi, inyamanza iraruha, yitura hasi. Iraruha, ni ukuvuga iki harya? Ni ukuvuga ko iyo nyamanza yananiwe, hanyuma yitura hasi. Bana, reka dukomeze dusome. Ba bana barayifata, bayifungirana mu gafuka. Inyamanza igerageza kugasohokamo, birayinanira. Inyamanza irajwigira, ibura umwuka, maze itangira gusamba. Harya gusamba ubwo bivuga iki? Ni ukuvuga ko iyo nyamanza yatangiye gutera utuguru hejuru, imeze nk'igiye gupfa. Ako kanya hahinguka umusaza Zakariya, abaza abo bana ibyo barimo. Bose bararebana,
bagira ikimwaro maze bubika imitwe ngo bagira ikimwaro harya bivuga iki bivuga ko abo bana bagize isoni sibyo bari bamaze gukorera ya nyamanza nuko birebera hasi bana reka dukomeze dusome umusaza Zakariya afata ka gafuka ahita agapfundura vuba vuba asangamo inyamanza yenda gupfa kubera kubura umwuka ayikura muri ka gafuka atangira kuyihungiza ayongerera umwuka inyamanza irahembuka maze itangira gukubita amababa ngo irahembuka bivuze iki bivuze ko inyamanza yongeye kugarura imbaraga reka dukomeze dusome zita gahizi na zigama babibonye baratangara cyane bati yo uziko twari tugiriye nabi inyamanza Zakariya afata ya nyamanza yigiza zita gahizi na zigama hirya gato ahateye agashyamba kava mu mwuka mwiza karimo amahumbezi amahumbezi bivuga akuka keza kavanze n'akayaga ni ukuvuga ko iyo bashyize hirya gato mu gashyamba hari akuka keza kavanze n'akayaga dukomeze dusome bahageze barishima bavugira icyarimwe bati mbega ahantu hari umwuka mwiza Zakariya arekura ya nyamanza yiruka igana mu mashami y'ibiti abo bana batangazwa no kubona inyamanza yongeye kuguruka nka mbere zita gahizi na zigama babaza Zakariya umutahaye inyamanza ngo yongere kuguruka nuko Zakariya arabasobanurira ati ibinyabuzima byose bikenera umwuka mwiza wo guhumeka ababwira ko nabo uwabafungirana mu mufuka bahabura umwuka nuko arababwira ati nimwitegereze ibi bimera byose nibyo biduha umwuka duhumeka baramushimira bamwizeza kutazongera konona ibidukikije byaba ibimera cyangwa inyamaswa bana inkuru yacu nahirangiriye turimo gukurikira isomo ry'ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere ubu noneho ngiye kubasomera inkuru ku nshuro ya kabiri ngaho rero mukurikire kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo nza kubabaza ku nkuru ndangije kubasomera nimukurikire akamaro k'umwuka umunsi umwe inyamanza yagiye gutembera itembera mu misozi mu bibaya no mu mashyamba yatembereye inshuro nyinshi yikoza hirya yikoza hino abana batatu zita gahizi na zigama bakinaga umupira ku kibuga barayibona bayitegereje babona n'inyoni nziza bashaka kuyifata ngo bayitahane uko inyamaswa yagurukaga mu kirere niko zita gahizi na zigama bayirukaga inyuma basakuza inyamanza yajya iburyo bakajya iburyo yajya ibumoso bakajya ibumoso izuba rimaze kuba ryinshi inyamanza iraruha yitura hasi babana barayifata bayifungirana mu gafuka inyamanza igerageza kugasohokamo birayinanira inyamanza irajwigira ibura umwuka maze itangira gusamba ako kanya hahinguka umusaza Zakariya abaza abo bana ibyo barimo bose bararebana bagira ikimwaro maze bubika imitwe umusaza Zakariya afata ka gafuka ahita agapfundura vuba vuba asangamo inyamanza yenda gupfa kubera kubura umwuka ayikura mu gafuka atangira kuyihungiza ayongerera umwuka inyamanza irahembuka maze itangira gukubita amababa zita gahizi na zigama babibonye baratangara cyane bati yo uziko twari tugiriye nabi inyamanza Zakariya afata ya nyamanza yigiza zita gahizi na zigama hirya gato ahateye agashyamba kava mu mwuka mwiza
karimo amahumbezi. Bahageze barishima, bavugira icyarimwe bati mbega hantu hari umwuka mwiza. Zakariya arekura ya nyamanza yiruka igana mu mashami y'ibiti. Abo bana batangazwa no kubona inyamaswa yongeye kuguruka nka mbere. Zita, Gahizi na Zigama babaza Zakariya umuti ahaye inyamanza ngo yongere kuguruka. Nuko Zakariya arabasobanurira ati ibinyabuzima byose bikenera umwuka mwiza wo guhumeka. Ababwira ko nabo uwabafungirana mu mufuka babura umwuka. Nuko arababwira ati nimwitegereze ibi bimera byose, nibyo biduha umwuka duhumeka. Baramushimira, bamwizeza kutazongera konona ibidukikije byaba ibimera cyangwa inyamaswa. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima, ntiwajijuka utazi gusoma. Bana mubikunde mukiri bato. Abana, inkuru mbasomeye yabashimishije se? Muribuka ko hari ibyo mwari mwatekereje mbere inkuru iza kuvugaho mbere yuko tuyisoma? None se ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomewe mu nkuru? Reka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu nkuru twasomye. Tugiye rero gusubiza ibibazo ku nkuru twumvise. Nimukurikire, ikibazo cya mbere kirabaza ngo inyamanza yatemberereye he? Ndasubiramo, inyamanza yatemberereye he? Ngaho niba wibuka igisubizo, kibwira umuntu mukuru muri kumwe. Ni byiza, igisubizo nyacyo ni inyamanza yatembereye mu misozi, mu bibaya no mu mashyamba. Mureke dukomeze. Reka mbabaze ikindi kibazo. Ni bande bashyize inyamanza mu gafuka? Ngaho bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Ni byiza cyane. Abashyize inyamanza mu gafuka ni Zita, Gahizi na Zigama. Reka mbabaze ikindi kibazo. Umwuka duhumeka uturuka hehe? Reka mbasubiremo icyo kibazo. Umwuka duhumeka uturuka hehe? Ngaho bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Umwuka duhumeka uturuka ku bimera. Bana mwakoze. None se ni ibiki iyi nkuru ibigishije? Iyi nkuru itwigishije ko umwuka duhumeka ufitiye abantu akamaro, inyamaswa zose ndetse n'inyoni. Umwuka mwiza udahari natwe ntitwabaho. Kubw'ibyo rero tugomba kubungabunga ibimera, twirinda kubyangiza kuko ari byo biduha uwo mwuka mwiza duhumeka. Sibyo se bana? Bana, byanshimishije cyane uyu munsi kubasomera inkuru akamaro k'umwuka. Mwabyishimiye namwe? Dutega amatwi umukoro. Iyi nkuru mukomeze kuyibwira abo mubana mu rugo ndetse mubibutse n'iki twigisha. Mukomeze kandi musome izindi nkuru mu bitabo byanyu ndetse n'ibindi bitabo ushobora kubona mu rugo iwanyu. Turabashishikariza kuzakurikira andi masomo y'Ikinyarwanda kuri radio. Mwakoze cyane gukurikirira isomo. Babyeyi, namwe turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu
kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Nimumfashe kandi dushimire UNICEF yaduhaye uburenganzira bwo gukoresha uturimbo twiza mwumvise muri iki kiganiro. Yarakoze cyane. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somumenye. Kwiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga, some.